Bakunzi ba filime nyarwanda, umva ko mwarebye nyinshi, noneho iyo tubazaniye ni agahebuzo mu by'ukuri. Guys, ese nawe waba warakunze filime ya The Homeless? Mu by'ukuri tubazaniye inkuru nziza. Ese iyo nkuru waba uzi ari iyihe? Ese iyo nkuru urayishaka? Ni uko tuje kubabwira ko igice cya kabiri kigiye gusohoka. Ese wakwibaza ngo kirasohoka ryari? Njyewe narababwiye ngo mukore subscribe kugira ngo ntimukazacikanwe. Mu by'ukuri iyi filime irimo ubutumwa bwinshi cyane, ubutumwa bwakubaka ndetse waba waratandukanye n'umuryango mukaba mwanasubirana, kubera ko iyi filime irimo ubutumwa bwinshi cyane. Mu by'ukuri abenshi mumaze igihe mutwandikira muvuga ngo mwaraduhemukiye, mega zacu twatakaje tubareba, none ntabwo mwarashe ku ntego aho dushaka. Mu by'ukuri guys, rero natwe tuba tubareba, tuba tureba comment mwandika, natwe bikadutera gukora cyane ndetse bikadutera n'ishyaka. Mu by'ukuri wowe uri kunyumva kano kanya, ndagira nkumenyeshe ngo ku itariki 10 z'ukwa kane mugiye kubona filime yanyu, filime mwakunze. Ese guys, koko iyi filime wakwemereye isomo? Sorry guys, mu kwa kane nari ngiye kure, ni ku itariki 10 z'ukwa gatatu, kugira ngo tubatemo filime yanyu mwakunze. Ese koko guys, ari Alice, murabona Alice ukuntu byagenze, mama wa Lewis amutuka cyane, amubwira nabi, ariko kugeza iyi saha bikaba byarabaye ngombwa ko aba umugore w'umuhungu we. Ibi bintu byashimishije abantu benshi kubera ko Alice ni umwana mwiza cyane, agira urukundo, ndetse ni umuntu utagira satani, ni umuntu uba wibereye aho ngaho atuje. Guys, rero mujya mubona ibintu mukabyita imikino. Buriya hari igihe wabonye iyi filime ya The Homeless ugira ngo ni ibintu twapfuye gutekereza. Oya, aho ngaho uribeshye. Buriya nkubwiye uburyo byatangiye, ubuzima bwose mwabonye buca muri iyi filime, Alice yahuye nabwo. Aho ngaho wakibaza ngo gute? Mu by'ukuri Alice murabizi neza ko bamuzi neza, atuye mu cyaro i Karongi. Noneho byabaye ngombwa ko agera i Kigali ashaka akazi ko mu rugo. Akazi ko mu rugo agashatse, nibwo yakoze agakosa gato, amena teremusi y'igikoma, igikoma cyari kiri kotsa kigwa ku mwana w'umukire, noneho umwana w'umukire aza gushya. Noneho nibwo umukire yamwirukanye, aravuga ngo va aha ngaha utazangiriza ibintu byanjye, cyangwa se urabona untwikiye n'umwana, kandi kubyara biravuna. Reba nk'ukuntu ngo umwana wanjye umugize, uramwokeje, uri kumva ko ugumye hano wazakora ibindi birutaho. Noneho nibwo yamwirukanye, kandi urabizi muri Kigali kubona akazi ntabwo byoroshye. Ubundi nk'iyo nka bariya babona akazi baba baragatekanitse kera, ukagatekanika uri nko mu cyaro bigafata nk'ukwezi, none ukabona ubuzamuka. None Alice, ibaze ko Alice we baramwirukanye, nta handi hantu arajya, nta kandi kazi arajyaho. Noneho inzara iragenda iramwica cyane, iramwica, nibwo haje umukire ari mu modoka atabiswe hasi. Ibyo ngibyo wabihuza na kiriya gihe Lewis yamunyuzeho agata umugati hasi, Alice akawutoragura, ariko ntabwo ari Lewis waje, ahubwo ni undi mukire bisanzwe atabiswe hasi. Aho ngaho ndavuga ubuzima yaciyemo butari filime, kuko iriya filime n'ubundi niho yakomotse. Noneho abitaye atabiswe hasi, Alice arayitoragura, nibwo Alice yihutiye kuyitoragura, noneho umukire abamubonye muri rétroviseur y'imodoka, noneho asubira inyuma amubaza ukuntu byifashe, aravuga ati kuri gutoragura ibyo hasi bimeze bite? Iyo umbwira nkaguha ibyiza. Alice aravuga ati ntabwo nari kubitinyuka kuko njye sinjya nsaba umuntu ntazi. Noneho Alice bibaho, umukire aramwishimira, Alice aramwibwira. Barakundana, biba ngombwa ko bakundana, na n'ubu ngubu nibwo baracyakundana. Ese guys, aho ngaho wakibaza ngo uwo muntu ninde? Uwo muntu niwo bita Cedric. Cedric buriya yahoze ari umukire. Cedric afite company, iriya company n'ubundi bakiniyemo Umukire w'Umumiliyoneri ni iya Cedric bya nyabyo. Noneho kugeza iyi saha Alice akundana na Ayise. Muri ino minsi ahubwo baraduha ibirayi da, muri ino minsi baraduha ibirayi. Rero Alice aravuga ati: "Ubuzima naciyemo bwatumye mbona n'umugabo mwiza w'umukire, reka nanjye n'ubundi mbikoremo filime, nereke abafana banjye ukuntu byagenze." Buriya ubona iyi filime ya The Homeless ukayica amazi, mu by'ukuri yakwigisha byinshi guys, nk'uko nahoze mbibabwira. Rero amakuru meza ngewe mbazaniye nk'abafana bacu bakadasohoka, inshuti zacu, ni uko iyi filime ku itariki 10 z'ukwa gatatu igomba gusohoka, igomba gusohoka rwose, muyitege. Ni filime nziza y'igiciro, ni filime noneho tugiye kubereka ubuzima bundi byaje kugenda, ukuntu byaje kugenda. Nibwo muzabona Lewis yakoze n'ubukwe hamwe na Alice. Ibyo ngibyo nabyo biri mu bintu mutegereje mu by'ukuri guys. Rero njye ndabakunda cyane, bimaze iminsi Piriyani, umusobanuzi wa filime. Nizere ko wakanze subscribe, wafunguye inzogera kugira ngo ntihakagire amakuru n'amwe kuri iyi filime ajye gucika. Murakoze cyane.